amafaranga yanjye yanama nawe tayiheze kunzi ko nta hantu nawe kereze neza ni mama wawe wankinishije sera urushya mbanze mubaza mama warugiye se ndagiye nyine mu nama nagushaka kugera hino mubaza ese waba waginishije twa dufaranga twanye ukaba watumbekera amafaranga kubizi si ryo kosa njya ndikora iyo nshatse amafaranga sinkubwira yaba yagiye heza na za nkweto ndazishatse ndazigura inkweto zawe nazo se n'amafaranga kuko nubo naba nguye mu kantu umuntu aho waginishije yaba yaturutse he reka nkubwire cyeka ndagutegereza babazungu umuntu akaza kubabaza yari amafaranga angana iki bwo twatundi nizigamaga nashaka ko ejo bundi kujyana kuri sako nashatse n'inkweto nazibuze n'igikapu nimba ari ukurera nabi reka nere kugutinza gera aho warugiye nanjye ngo meze ndebe neza gusa numva oya nta hantu najya ubwo byose ngiye guhita mbireka hanyuma waba wabuze amafaranga ukabura inkweto ukabura igikapu ubuze nawe amaze iki muri uru rugo ubwo numvaga ari weho oya reka tubanze dutegereze babazungu cyangwa reka nze nanjye mbanze mushakishe wenda niyo nama nyireke numvaga wankinishije dare oya ntabwo ibyo nabye kanzi reka nongere ndebe neza bizabasanga najijwe nkareba nabi da gasanga no gutuma umutwe wose ubu no mu nama ndaharetse ubu ngiye gukurikirana ikibazo cy'uyu mwana amafaranga inkweto igikapu ubu nudasanga ari kariza na karimo ariko ninsanga arimo nkasanga arimo mbafashe waba ureba mfite amafaranga make kandi hari ikibina nshaka kuzatuma ejo gusa ubu ngubu ariko mu bihumbi 2 reka numve nzatura 500 ndi buranguze 1000 ubuse kumva ndi kugwa mankara ariko dufite n'ikirori nshaka gushyiramo bagenzi banjye kugira ngo tuzabigenze neza gusa ubu ngubu ko kumana ndatinza ariko reka uko byagenda kose ngomba kubashyiramo imbaraga kugira ngo cya kintu tuzagikore neza kandi harimo uruhare rwanjye runini reka ngende ndabikore neza niyo mpamvu uri n'agataro se rwose imineke umva biri kugenda pe uzi abantu baba bashaka imineke ariko ni benshi ubu rero rwose ubu ngubu ngiye gushakisha imineke kugira ngo abakiriya banjye bataza kumbaza imineke nkayibona shawe ntabwo bizi njye ubu yaragushakisha udufaranga tw'itsinda ariko nayabuze neza pe itsinda urizirikane uri mu bintu ushyira mu mutwe wawe mwese ndazirikana ibiki uzirikane iryo tsinda kuko ahubwo n'ikirori cyibuke urabyibuka nabagahirwe bibabwire icyo kirori
rwose ntabwo kigomba gupfa none mu se ubu bintu ngubu ko nkeneye amafaranga ibyo by'ibirori nzabibonera uyu umwanya rwose ni ukubibonera nose ubu koko ikintu twapanze urabizi inyungu nyine dufitemo. twaragipanze ndabizi nuko rero rwose ubu nanjye ngiye gushaka imineke kugira ngo rwose icyo kirori ntazabura ukuntu nyitegura nta kibazo genda nyine jya gushaka iyo mineke nanjye reka ndebe ukuntu njya kubona ayo mafaranga nari biti bikomeye genda shaka ako wibuke n'umuneke wawe umva rero uyu munsi nta kintu uri bumbeshye iki se kandi umunsi ugomba kumpa amafaranga 2,000 wahagujije sha ndakurahiye iki se no mu buzima bwanjye ngiye ntabwo n'umuntu ibintu nakubeshye ushatse kumbwira ko utari buyamese akira dutege niwe na veni yanjye nese ndakubwira ngiye icyo dufite abanza wowe ukaza ubwira ibiki n'ibiki ngo bivugitse kutayama ngiye niba guhese sha byagora tugende nyine tujye ngaho mbwira bya bindi wambwira gusa nyine reka mubwize ukuri ejo ndabonye umukobwa hehe se wamubonye mu kabutike karuguru iriya yari afite imineke gusa ndakubwiza ukuri uriya mukobwa yitisha imbere nakubeshye ndayawe nyine nayo nta kibazo ariko tugenda gusa ndakubwiza ukuri nkomeje uriya mukobwa yitisha imbere n'ukuri kw'Imana kuko no mu buzima bwe bwose nyine agomba kwiteza imbere rega iki gihe Kagame yaravuze ngo twihangire umurimo none nawe yihangiye umurimo none se kutamwanga wanze ukamuza 2,000 giye urumva nyine yaguha ariko kunguriza ntacyo bitwaye da yaguha byakugura kuko buriya nyine iteza imbere nyine wowe ko n'ubundi ndabizi ko nta kintu nakurya impamvu nyine narakoreye nyine iteza imbere ako twara amafaranga yawe iteza imbere nyine iteza imbere nyine bajya bakumbwira baba bakuvuga ibikize ariko mva nyine nkubwira ase wazaje mu itsinda ryawe ariko se nyuma nibaza buri munsi buri wa gatanu gahirwe agenda buri wa gatanu gahirwe agenda